Ngaho ijye aha ngaha, genda. Wowe nta nubwo uzi guteretaratama. Mana, mbega ko nari keza! O urambona ari ukuntu kimereye, wagira ni inyana iri mu ruhongore. Ni mama ya Mungu. Yazi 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 yazi, mwiriwe. Meze ute, muzehe? Amakuru zanyu? Meze neza. Ariko sa mwicaraga no hasi ku butaka? Eh, umeze ute sera? Ayiwe! Icara neza utagwa, muzehe. Aje ameze neza. None se iwanyu baraho? Baraho, barakomeye. Ya. Nanjye ndaho, ndi kuzungerera gake gake. Umeze neza se? Cyane, kumva ameze neza tu. Umukecuru se? Umukecuru se? Kiriya kirendagize se. Ubu se kandi iyo uri kumwe nawe uvuga ngo chérie chouchou? Chouchou. Ndabivugaga, ariko arantuburaga gusa. Ese ubu, muzehe, ubu nagutuma ku mukobwa ra? Umukobwa? Umukobwa? Nta kintu naba nganira nawe. Umukobwa? Umukobwa wahe? Ni umukobwa nabonye gutya mba ndamukunda. Uramukunze? Yeee. None ni uwa hehe? Eh? Utari kumbwira ko ndi kukubaza ukambwira ngo waramukunze, kandi natwe kera twarateretaga nyine, ni uwa? Ngo mwari muturanye ngo ahantu mu kibaya, umukobwa w'inzobe ukuntu, ntabwo muzi. None se yitwa nde? Ayayayayaya, nawe ndabaza izina rwose pe. Naho uramubaza? Yego. Ese koko uwo mukobwa, ngaho mvumbura aho twumva ibyo. Oya, ntabwo ndi kuvumbura, muze, nibura ukuntu uko ugenda. Akumva nkubwira ni mama ya Mungu. Ngaho reka tuvugane, reka tuvugane. Uwo mukobwa nshaka kumugutumaho kandi ndakugura icupa. Icupa? Yego. Hayayaya, nkundaga icupa, ni mama ya Mungu. Uzi ukuntu nkundaga icupa? Ayayayaya, ubwo ndi kumva ndi gusha. Mbanze mfungura uru, ako wabonye ukuntu turi abakire. Eh, muri abakire pe. Ubukire bwaratumaze aha, twenda kwicwa n'ubukire, wabonye? Ngaho bwira, bwira. Eh, iryo cupa rero ugiye kurikorera. Ntacyo. Muzehe rero, nakunze umukobwa. Urumva? Nshaka ngo umunzanire amaguru mashya. Masha. Icupa uraritsindira. Mashasha? Yego. Mu kanya arabaje, aranyura hano, akunda kunyura hano avuye sinzi akazi akora. Akazi? Eh, nshaka rero ngo umunzanire. Ariko rero nanga ko mutumbaga. Njye nakubajije ngo ni uwahe. Utari Mwari kunsobanurira. muturanye mbere. Mbere? Yitwa nde rero? Aya, nabanza kumubaza. Cyangwa ni wa wundi witwa Sitani, Sitani ni Jasi, ni iki? Bishoboye kuba ari Jasita. Eh, Jasita! Mbega wa mukobwa wo kwanuza. Kwanuza hajya ni he hajya nyine? Muzehe, reka kuvuga utari kunyegamaho. None se? Njye ntabwo ndi umuzehe nkawe. None se kukwegamaho hari icyo bitwaye? Oya, oya. Ibyo turi gupanga ntabwo ari ukunyegamaho. None se wowe naho nusaza naho uzaje uregama ku bantu? Ntabwo nzakwegama ariko. Ako mwazaje murorohereza abantu. Mbabarira. Ah, muzehe, muzehe, turarwana. Ngaho ntacyo, icupa ryanjye. Naho nibagiwe icupa. Jasita. Jasita. Ndamushaka. Uramushaka? Yego. Asangahe? Nka saa 10. Saa 10? Yego. Saa 10 se? Aho ndaba nagiye kwahirira inkara. Oya. Nimba udashaka icupa ujye kwahirira Ubwo inkoko rero. Oya, icupa, uzi ukuntu ndikundaga wa mwana we. Oya, ese Ako mwana kunkubita. wama. Oya, uri kunkubita. Wowe Mbese nagukozeho? Eh, ntabwo wankozeho. Nyine nawe Ngaho nagukozeho. Jasita ndamushaka. Ehe. Yego. Sagwa. None? Ubwo turabonana saa 10 nyine. Upfa kumpa icupa ryanjye. Yewe, ngaho bayi, umunzanire. Muzehe, Ayiwe. uranashaje. Saha imyaka 106 mfite, ugira ngo ni Irakujyanye, mikeya. ujye wihangana. Ye. Yazi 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 yazi. We, hagarara nkubwire. None uri kuza? Komera, muzehe. Meze neza. Ubwo se Byari imbere. wari umeze ute? Nari ndaho. Ah, ko wambaye neza. Bamenye, muzehe, nibyo se birimo? Ndamenye iki? Aha, abasaza bo muri iyi minsi Naho uraho. nshaje, nase uri kubona nshaje? Naho Eh. ni mama ya Mungu, naho nshaje. Uri agasore. Nagasara ahubwo baba we. Oya sha muzehe winkora nataguhirika mu muhanda. Ndabireka mama ahubwo wowe uri kubona wanshobora naho wanshobora ni mama ya Munagana nkawe kuko ubu ushaka nguki. Ni mama ya Mungu nukuri kwirabunga nuto. Erega nuko nabaye mugufi. Nuko nabaye mugufi. Ni mama ya Mungu naho wanshobora. None ko ndusi uri kugenda kumba ngo mugongo ni muzima. Agashaho nukubera abagore benshi cyane. Nose bagore ufite ntabwo baguhagije. Bamagije siko mbona wowe ubarinze ubwo ako muri abakire. Ntureba abana bo mu bibakure mana we. Muze mpimbere nigendere. Ujya hese. Utaza ubwo muri iyi minsi uri gusaza ngute. Aha ndumva nyine ndabona wanyicaye aho ngaho genda. Genda muze. Urasaza muri iyi minsi ira. Amapantaro zigo kandi gashize gacikagurika. Umuntu azakagenza ate? Musaza bimeze bitera? Bimeze mute? Amakuru yawe? Amakuru ni meza cyane. Kwari uri kwivugisha se wabaye iki noneho kandi? Asha wahora k'ibibazo by'umuryango biba byaramaze abantu. Gute se? Mwebwe murashwana wowe n'umukecuru se? Njye n'umukecuru duhoraga mu miguruko buri munsi. Ubona kubajije se wamubonye kandi ibyo byari binzanye? Kandi ibyo byari bikuzanye? Yego. Ajya yitwa ndesha abantu b'abasaza twibagirwaga vuba vuba. Bamwita Kami. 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 Yego. Kami. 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 None se ajya abaga hehe? Muraturanye. Turaturanye. Yego. Hajya si uriya? Ashobora kuba ari uriya. Ayayayayaya reka nja kumuzana. None uri kuva hehe? Ariko uri kwirebeshwa neza. Mana yanjye. Asa umusaza utwika igihe. Ariko se kumenya washyizeho zahabu. Ko turi kuyagwa neza. Akura umukobwa mwiza kabisa. Ntureba. Ahubwo nari nibagiwe hajya amakuru. Hari umuntu wari wakuntumye. Ako yambwiye ko arangurira icupa. Nuwe. Uwo muntu naho ndi kumwibuka neza ariko twagenda nkaja kumukwereka. Iwawe ni hehe? Iwanje. Cyangwa wari hehe? Wari hehe? Ari hariya hirya. Yitwa nde? Yitwa nde? Nimba yitwa Gahakiza, nimba ari nde, banza ari Hakiza ariko. Ngaha ngwino tugenda, nkurikira. Bayasi, komba nawe uri kugangara aho ngaho. Yazi. Ngaho bwataranga wamubonye? N'uyu se? N'uwo nguwo. Meze neza. Muzehe. Ye. Gahita umwana akiri marimo uriya mwana ukuntu ari mwiza wakicucu we gahambira umuyaga. Meze mukora. Meze kibabara. Baranshatse wumva. Nakubonye rimwe sinzi umwanya mwasohokanye. Ku buryo unuma w'umusaza. Ako yemwe kutari kuma amafaranga ganje bimeze bite? Muzehe wanyitoreshejeho gatoya. Gatondeshwa n'iminsi wanjye agerawe. Ariko shaho ugera ku bwenge. Ubwo soze kuvugisha abana esikoma aho genda. Ayewe. Nese muze ibi nibwo birimo. Birimo si ibi cyabaye iki wowe naho uzi kuvugisha abana. Muze ibi bintu nibyo ndakugura kandi. Icupa ntushaka kugihorera. Umuntu utazi kuvugisha atama bimeze bite? Ariko shaho uri umwana mwiza. Iki ngiki se kizi gutereta. Naho ubizi rata bimeze bite? Ariko muze. Wowe urujya gutereta umukecuru wawe. Ninde waje kukuvangira? Nyina buretse nkwereke. Genda hariya ndakugura icupa ryawe. Mereza amafaranga. Utamaye amafaranga ganje naho mvangaha ni mama ya Mungu kandi. Akira. Si icupa washaka. Ni makeya cyane. Ngaho ta. Ubundi twebwe dushikiraga 10,000 none umaye utu. Yansubize. Ntago. None se bigenze bite kandi? Bigenze neza none si. Ngavo mvugisha umwana nagutumye. Ubundi weho n'uyu musaza muri gukina ibiki? Uyu musaza ureba rero umukobwa mwiza. Mubeshe. Ase uceceka ariko uceceka. Uyu musaza ureba umukobwa rero. Nge ibintu biba byanandenze. Nuko ye. Komeza se. None se uri kuvuga iki? Reka mbanze mvuge. Nyine se wavumbuye nakubujije. Naho nakubujije. Muze mbabara none naguhaze. Ntacyo ngaho vuga. Ariko naho mbamo. Mba rero mumbwire ibyo mwamamagare cyangwa nigendere nge ntago ndimbura mukoro. Ariko se urimbura mukoro nje naguhamagaye natazi icyo nkuhamagariye. Mukimbwire nyine ngende nese mwamamagaye ngo nze kwicara aha ngaha ndi indabo. None se nari nkuzaniye iki gihunga ahubwo cyo ndabona kibazo. Nyine mubwire ibyo namushakira. Nibyo ngibyo si byumvikana. Nje mbaho. Ndamuvugisha naho navaho. Ariko se natwe twegera gutereta. Ndamuvugisha. Sinamutereta uhari. Ajya naho batereta ngo ntabwo mwari mwamenye ibyo murimo. No uretse mubwire ngaho icara muvugane. Barya urarima. Barya urarima. Ngaho icara muvugane akanye kwinywera akayoga sidasi. Umvisha amagambo rumvurutuye hano. Ntabwo ari mwene wanyu. Hoya twahuriye gutyo ngo nuko muziranye ibintu nk'ibyo. Kinsaba icupa nyine. Ariko ntajye wamuvugishirije naho urahaga. Ngahije ngaha. Genda. Wowe nta nubwo uzi gutereta ma. Mana mbega ko nari keza. Urambona ari ukuntu kimereye. Wagira ni nyana iri mu ruhongore ni mama ya Mungu. Rata reka nkubwire tujyane njye kukugurira agacupa. Njyewe? None unywaga iki? Ibindi bitari amacupa. Nyine mbwira ngo unywaga icyuma cyangwa se umbwire mubimba hajya n'ibiki. Mu ibindi bitari amacupa. Nyine mbwira ibyo unywa njya kukugurira ariko se naho nawe uba ushona koko. Mbwira. Amuze ibintu wihiriwe uvuga ntabwo urarambirwa. Genda amafaranga yanjye naguhaye none nanakwica none. Wa mwana we ubu naguhonda. Genda renga genda va. Tutazanyisha kumenagura mu maso none cyangwa utubize icupa ryanjye. Icupa ryawe hari icupa wa mwana. Genda rero. Ubwo hari icupa wa mwana. Ushaka kurongora umukobwa nakunze ku icupa ryanjye nakuguriye. Abasaza b'imbwa. Genda. Nyine reka nigende rutakomeza kuncokoranya nakakumanyu. Vimbere. Ayowe. Yari mwari kuvugana ibiki cy'umuntu kandi. Yari yanyirukanye. Yagenze. Umbona ubabaye. Nje kumbwira ibyo wabamagariye byakunaniye. Okay, ngiye reka mbikubwire. Nyine byari byagenze kuriya musangana n'umuntu. Action. Nyine ikintu nshaka kubwira nakubonye kumwe n'umuntu biraho nyine numva ndagukunze urebye naho ubundi ibintu biba byagiye urebye byari byanze. Ubanza utekereza ibyo uzaza uvuga ubundi ubone kunshaka. Uragiye se? Niko mwabaye.